Adamaraye bibagiwe umurimo, bibagiwe inshingano bahawe n'Imana. Urugendo rw'abagezi harimo n'abaherekeza, twese uko twarutangiye siko tuzarusohoza. Mparanira gusenga nsaba Imana imbaraga kugira ngo nzabashe kugera i Kanani. Mu rugendo rw'abagezi harimo n'abaherekeza, twese uko twarutangiye siko tuzarusohoza. Mparanira gusenga nsaba Imana imbaraga kugira ngo nzabashe kugera i Kanani. Mu rugendo rw'abagezi harimo n'abaherekeza, twese uko twarutangiye siko tuzarusoza. Mparanira gusenga nsaba Imana imbaraga kugira ngo nzabashe kugera i Kanani. Abagenzi harimo n'abaherekeza, twese uko twarutangiye siko tuzarusoza. Mparanira gusenga nsaba Imana imbaraga kugira ngo nzabashe kugera i Kanani. Iyo nicaye ntekereza abakozi b'Imana bari ku murimo, bicaye badamaraye. Irembo rifunganye, kuko irembo rigari ni inzira ijyana abantu mu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ari bo benshi. Haleluya. Amen. Ngo tunyure mu irembo rifunganye, ngo kuko irembo rigari ari inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ari bo benshi. Amena. Amen. Muri iyi minsi abantu bari gukunda ikintu kijyanye n'icyitwa igihogere. Haleluya. Amen. Muri iyi minsi abantu bari gukunda ibintu bijyanye n'igihogere, bakumva yuko batagomba kugendera ku mategeko ya Gikristo cyangwa se ku ndangakamere ya Gikristo. Haleluya. Amen. Umuntu ukaba wamubwira ngo genda gutya, akakubwira ngo aha, iyo ntabwo ariyo mirembe yanjye. Haleluya. Amen. Muri iki gihe ni imirembe, hariho imirembe, buri muntu wese agomba gukoresha imirembe ye. Amen. Ngo kandi iyo nzira ngari, kandi iyo nzira ngari ni inzira irimo iragendamo igihogere. Buri muntu wese akwiye kwigira uko ashaka, akwiye kwambara uko ashaka, akwiye kwisiga uko ashaka, akwiye kwitwara uko ashaka. Mbese ni inzira itagira amategeko. Haleluya. Amen. Ngo ariko inzira ifunganye ni inzira iruhije, ni inzira igoye, ni inzira iri kuvunana, kandi abayinyuramo nibo bakeya. Haleluya. Amen. Mu nzira ijyana abantu mu ijuru turi guhuriramo n'amashoka. Mu nzira ijyana abantu mu ijuru turahuriramo n'amahwa, turahuriramo n'amashinge, turi guhura n'ibibazo, turi guhura n'ibigeragezo biri kubuza abantu kugenda. Haleluya. Kugenda mu ijuru biragoye. Amen. Amen. Turi guhuramo n'ibiturushya byinshi, ariko tugomba kwihangana. Amen. Muririmbyi niwe yaririmbye ngo intambara zitabayeho wavuga ko warwanye uruhe rugamba. Amen. Ariko iyo nzira nubwo irimo iragora, umuntu ageraho akumva akarambiwe, akumva nawe yaca mu yindi nzira. Bene data nkavuga ngo nimuhindukire. Haleluya. Ngo iyo twicaye tugatekereza abakozi b'Imana bari ku murimo, ngo baricaye baradamarara, bibagirwa inshingano bahawe n'Imana. Haleluya. Muri iyi minsi harimo abantu benshi bagiye bavugana n'Imana, harimo abantu benshi Imana yagiye iha impano zigiye zitandukanye, ariko kuri uyu munsi bakaba bazicaranye. Haleluya. Amen. Imana yacu nitugirire neza. Mumenye ngo abantu bicaranye za mpano, hari umunsi tuzazibazwa. Haleluya. Amen. Ku munsi w'imperuka, ku munsi w'urubanza, twebwe abana b'abantu turi guca imanza, ariko umucamanza ntabwo araza. Amen. Nimba uri guca urubanza muri mucamanza ataraza, umenye ngo narwo ni urubanza. Imana yacu itugirire neza. Turi guca mu nzira igoye, turi guca mu nzira iruhije abagenzi, ariko benshi ntabwo bari kwifuza kunyura muri iyo nzira. Imana yacu itugirire neza. Amen. Ni igihe cy'urukundo, ni igihe cyo gukundana, ariko muri iyi minsi umuntu ari kwishima ari uko abonye ko mugenzi we ariho nabi, cyangwa se ari mu buzima bumugoye. Haleluya. Imana yacu itugirire neza. Amen. Muri iyi minsi ni igihe cyo kumva, ukareba ukabona niba umerewe neza, ukibagirwa ko hari abantu bamerewe nabi. Twarangiza ngo turi mu nzira, turimo turagenda mu rugendo rujya mu ijuru. Haleluya. Bayibuli iravuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Hari umurongo nanone uvuga ngo nuko wibagira, avuga ngo kandi uko mushaka ko abantu babagirira ngaba ariko mubagirira namwe. Amen. Niba ushaka kugirirwa neza, hindukira wirebe. Numara kuba wirebye, urebe ko hari mugenzi wawe ukeneye gufashwa, cyangwa urebe ko hari mugenzi wawe uri mu buzima bubi. Nurangiza uhindukire gute umugirire neza, kugira ngo nawe ugirirwe neza. Haleluya. Muririmbyi nawe aririmbye ngo uwangiriye neza Mana umugirire neza, uwangiriye nabi Mana umugirire neza, uwangiriye neza Mana umugirire neza, kugira ngo urukundo rwawe rugwire hose. Haleluya. Uwangiriye neza Imana umugirire neza, bari n'uwangiriye nabi Imana umugirire neza, kugira ngo urukundo rwawe rugwire hose. Amen. Ariko kuri iki gihe urukundo rwa benshi rwarakonje. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Kuvuga ngo mwami mwami, cyangwa se ukavuga ngo uri umushumba, ngo uri umupasiteri, ngo uri umwarimu, ngo uri umudiyakoni, ngo uri umuririmbyi, ntabwo ibyo ari byo bizagera bitujyana mu bwami bw'ijuru. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Korera Imana utarajya kuri mugenzi wawe, kuko ntabwo ari wakuzanye kandi nta nubwo ari uzaguhemba. Haleluya. Kuko ibiduca intege biri guhita mu bantu, ntabwo bizaza ngo muhurire mu nzira, ntabwo muzahurira mu muhanda, ntabwo muzahurira mu kibira, nta nubwo muzahurira mu murima. Haleluya. Bizaca muri njye cyangwa bice mu wundi. Imana yacu tugirire neza. Birakwiye ko tugenda mu nzira itunganye, birakwiye ko tugenda mu nzira ifunganye. Nutitira ugeze mu nzira, nubwo usitira ukababara, ariko haguruka ugende. Amen. Imana yacu tugirire neza. Hepfo batubwiye ngo igiti kibi ntabwo kibasha kwera imbuto nziza. Barongera batubwiye ngo n'igiti cyiza ntabwo kibasha kwera imbuto mbi. Haleluya. Igiti cyiza ntabwo kibasha kwera imbuto mbi, ngo kandi n'igiti kibi ntabwo cyabasha kwera imbuto nziza. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Ariko Imana yacu yaticaye ku ntebe y'imbabazi. Ushobora kuba uri umucuraguzi, ushobora kuba uri umupfumu, ushobora kuba uri umurozi, ariko mu nda yawe hakazavamo uruvugabutumwa. Imana yacu nitugirire neza. Ushobora kuba uri umuntu mwiza, ushobora kuba ugenda ugakaraba imbere bakakureba, bagenda bakavuga ati runaka. Haleluya. Nanjye icyaba nkaba nka runaka. Agakubona ugenda mu nzira, kandi imbere urwango rurabyigana, inzangano, guca imanza, kutihangana, kurebana nabi, byinshi biri mu mutima wawe bigucira urubanza. Haleluya. Ngo abantu bose bagenda bavuga ngo mwami mwami. Haleluya. Ntabwo aribwo bazinjira mu bwami bw'ijuru. Imana yacu nitugirire neza. Kandi barongera baravuga ngo ibyo ngibyo muzabimenyera, ngo harimo abagenda basa n'intama ngo ariko imbere ari amasega aryama. Ibyo muzabimenyera ku mbuto bera. Haleluya. Kugenda mu nzira uvuga ngo ndi umukristo, cyangwa se ngo ndi umuririmbyi, cyangwa se ngo ndi umudiyakoni, cyangwa se ngo ndi mwarimu, cyangwa se ngo ndi mushumba, ibyo ntacyo bivuze imbere y'Imana. Haleluya. Kuko imbere y'Imana twese turi abana batoya. Mureke tube nk'abana bato. Amen. Umwana muto uramukubita mu kanya, yarangiza agahindukira akaza akagushaka, cyangwa se abana ubwabo bakarwana, bamara kurwana bakahindukira bakaza kongera bakiyunga. Ariko muri iyi minsi reka abantu bakuru dusibukaneho gatoya, urwangano baruhereye aho ngaho. Haleluya. Imana yacu tugirire neza. Muri iyi minsi ndi kuvuga ngo urukundo rwa benshi rwarapfuye. Haleluya. Bayibuli iravuga ngo nujya kugera mu bwami bw'ijuru uzaca mu gikari cy'umwanzi wawe. Tekereza nawe. Njyewe ndakumva yuko nkwanga, nkumva yuko mu bitekerezo byanjye nkwanga, nkumva yuko mu mibereho yanjye ntashobora kukubabarira, kandi ndimo ndakora, kandi ndimo ndagenda mu rugendo rujya mu ijuru, kandi ndimo ndavuga ngo ndimo ndakorera Imana. Warangiza wagera imbere y'Imana, cyangwa se umunsi uzagera kuri wa munzani. Haleluya. Bakakubwira ngo banza uce kwa runaka kugira ngo ubone kwinjira mu bwami bw'ijuru. Wumva ko kunyura mu bwami bw'ijuru bigoye. Haleluya. Ugomba kubanza ugakiranuka na wa muntu, mwamara gukiranuka ukabasha kugenda kwinjira, cyangwa se ukabasha kujya ku munzani umaze gukiranuka na wa muntu. Haleluya. Ariko muri iyi minsi turimo turangana, tugashaka no gukorera Imana. Turi gushaka iby'isi tugashaka n'iby'ijuru. Turimo turakeza abami babiri. Haleluya. Kandi ntabwo gukeza abami babiri ari byiza. Muririmbyi niwe wavuze ngo reka gukeza abami babiri, nimba ari Imana turi gukorera tureke twerure. Haleluya. Nimba ukorera umwami w'isi, korera umwami w'isi bigaragare. Nimba ukorera umwami w'ijuru, korera umwami w'ijuru bigaragare. Tureke gukeza abami babiri. Ariko muri iyi minsi abagenzi turi kugenda tumeze gutya, dutandaraje, umwe arashaka kunyura undi agashaka kunyura. Ntabwo dukeza abami babiri ari byiza. Imana yacu igirire neza.